utsindwe mu izina rya Yesu kandi Imana uturinde none n'iteka ryose amen. Reka dusenge Imana. Uhoraho Uwiteka Mana yacu, mugaba w'amahanga yose, wowe ugiye kuza ukima ingoma, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Amen. Dore twateraniye mu rugo ahangaha turi umuryango, ndakwinginze ngo Uwiteka Mana yacu utugirire ibambe maze wumve igicaniro cyawe kimanuke, maze isengesho ryacu muri aya masaha uryumve Mana yacu. Uri Imana ititabashwa kandi urakomeye koko, washinze imfatiro z'isi ntizanyeganyega, urema umwana w'umuntu kandi umugirira ibambe. Nubwo Satani aduhiga uri umurengezi wacu, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Dore muri iyi minsi hari icyorezo cya coronavirusi, icyo gihangayikishije isi, gihangayikishije u Rwanda n'abanyarwanda. Twikwise imbere yawe Mana kugira ngo tubere umurengezi rwose, maze nukidukiza tuzaje gushima izina ryawe. Dore duteraniye ahangaha bitari ngombwa, twakabaye duteraniye mu rusengero rwawe, ariko kubera iki cyorezo cyatumye tudateranira mu nzu yawe nk'uko Abisirayeli batakambaga kandi ukabumvira ukabakiza amakuba, ari natwe uturengera udutsindira iki cyorezo. Uhoraho rero si icyorezo gusa, hari n'intimba z'ibyaha zacu zose turazikore tuzizanye imbere yawe, ngo uturengere uturengere, maze amaraso Yesu yasheshe ku musaraba atubere igitambo cy'ibyaha byacu. Ngaho twishyize imbere yawe, njye n'umuryango wawe wanjye, dushyize imbere abanyarwanda bose muri rusange kugira ngo tubere umurengezi. Ubere umurengezi abagukeneye bose. Ngaho ufasha abarwayi barware hirya no hino, fasha abagutabaje bose Mana babone ukuboko kwawe. Ariko ikiruta byose udutsindire umwanzi Satani, iki cyorezo gitsindwe. Nidusubiza mu rusengero rwawe tugasenga, tuzasha gushima izina ryawe. Ngaho turambuye ibiganza byacu bijya munyabyaha, ariko twizeye kuri Imana y'imbabazi. Ngaho tugotesha ubwiza bwawe muri uyu munsi w'isabato, utugire neza mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen.